Yese rero tubifurize kugubwa neza abakunzi ba BTN TV n'umwanya w'ikiganiro cy'imikino ni Jean Paul Dushime ndi kumwe na Craig Gilles ariko tubatumirira abatumirwa rimwe na rimwe mu minsi itandukanye kugira ngo turusheho kuganira kandi bigende neza kuri uyu munsi dufite abatumirwa turaje tubakire na makuru y'imikino tuza kureba uburyo ahagaze abantu mu Rwanda muri APR muri Rayon Sport haravugwa amakuru hirya no hino atandukanye yaba muri Afrika turaza kubireba tujye ibwota amasimbi turebe ku mugabane w'i Burayi turebe ibihavugwa tuze kujya muri Amerika y'Epfo turebe ibihavugwa tuze no kujya muri za transfer haraho zigikorwa hari ama equipe yatangiye kubengukwa abakinnyi bazasinyisha mu kwezi kwa mbere ibyo ni bimwe mu byo turi buganireho mu gihe cy'iminota 55 hafi isigaye Yes, ni Jean Paul Dushime nabwo ntinda kugira ngo tutaza gutinda dufite abatumirwa no muri studio Mbayikazi. Yo rakoze cyane po. Ngira ngo ntabwo uru mushyitsi hano unyegereye iruhande rwanjye Lucas. Yes. Amazina yose ubundi nini? Ya Dushime Zulike ariko Lucas nyine na amazina nakuranye. Aba ndi umwartiste cyane bijyanye n'ibyo byose bwa kabiri rero ngeza ndishimye cyane mugenzi wawe nanjye ntago ndi umushyitsi hano kuko bwa kabiri nje hano nitwa Kwitonda Emmanuel abari nje managing director wa Five Visa Entertainment tukaba dufite ibintu bitandukanye imikino itandukanye n'ibindi byinshi tuzagenda tukomeza kuba tubagezaho uyu ni umukino mushya wamaze gusesekara Kigali ubushize nari ndi kumwe na Lucas tuganira kuri uyu mukino abantu bagiye babona mu binyamakuru bitandukanye ni umukino bigaragara ko ufite aho uhuriye n'imikino gakondo twe dusanzwe twumva cyangwa se tuzi tunakina ariko uyu ngira ngo wenduje mu buryo buri pro cyangwa se mu buryo wenda buri digital tuva muri analoge tujya muri digital Uyu mukino ni umukino mpamya ko yaba urubyiruko yaba bakuze bawisangamo ubundi wenda muri make Five Wiz Entertainment nkawe managing director wayo ni iki bisobanuye iki mudufitiye iki kugira ngo Lucas nawaze kuba agira icyo atubwira kuri uyu mukino nawe ugenda umwunganira Uyu ni umukino wa kabiri tumaze kugira kuko wa mbere witwaga Ink One uyu ukaba witwa Ink Challenge Plus uyu rero twawuzanye mu rwego rwo kugira ngo turusheho kunezeza abakinnyi bacu kandi ku buryo uyu wo no mu rugo iwawe wawiyigisha urumva rero nicyo turimo guharanira kugira ngo abantu barusheho kumenyera gukina barusheho kumenya gutekereza ko urafasha cyane mu bwenge ukagira challenge nyine challenge yo kumenya uburyo wakina uwo mukino kabisa turabonaho ibisa nka damu turabonaho ibisa nk'igisoro wabyitukusha kandi urebye inguni zaho hari n'ibintu twajyaga dukina izina ndaryibagiwe twakoreshaga kantu zunguza ukazunguza n'intoki ugatera hakaza wenda gatatu gatanu gatandatu ugatera wenda mu kantu gasa nk'aka pipa gatoya inyinisho ikakwereka wenda gatanu gatandatu kabiri gutyo umubare munini wabaga ari gatandatu ibyo bintu nabibonye ndavuga nti se ni uyu mukino ugarutse bimeze bite okay ni jare wari uvuze wenda nka monopoli hari na za rudo nazo zikinwa zifite utu dice n'utundi uyu mukino rero ni umukino mushyashya ndumva n'ubwa kabiri tubwiyeho abantu ni byiza ko wenda dukomeza kugaruka tukawubasobanuriraho ni umukino twakoze muri uku kwa gatanu urumva uyu mwaka turimo tuwukora tugamije cyane ko twatanga umukino woroshye kandi umukino mwiza ariko ukaba umukino woroshye kuwiga icyo ni icya mbere ndumva abantu batangiye kugenda bawumenya twanyuze mu bitangazamakuru bitandukanye ku buryo hari n'abantu bamaze kumenya kuwukina ku buryo intego zacu dufite wenda muri ibi bihe covid niva mu nzira tuzatangira kugira uko twategurira abantu amarushanwa mato mato twakira n'abandi bagenda batwiyungaho muri make rero intego dufite ni uguha abantu imikino nka Five Visa Entertainment harimo iyi ngiyi ya board games ifasha gutekereza tugahera cyane ku bana
abana bari mu mashuri bakeneye imikino ibafasha kwidagadura ariko ifasha n'intekerezo zabo gukora neza ikindi ku bantu bakuru buri imikino ifasha abantu kubaka amahoro abantu buri abatajya bakina na abantu bagira cyane ibintu by'intonganya kurakara vuba niwe ba bantu mutongana akabateruye ibirwanisho ariko twebwe turashaka no kubaka amahoro tubinyujije mu mikino no kwidagadura noneho ikindi dufite na gahunda y'ishoramari no gufasha abantu kugira biteza imbere binyuze mu mikino kuko ibyo nabyo bigenda bishoboka buriya se ikintu nibajije nibyo muravuga ko ari umukino muzasobanurira abantu umuntu kwiga akawumenya byakoroha ese wenda mwarabanje mukora save neza murareba muranonosora musanga uyu mukino abanyarwanda bazawumva hari mwabanje gukora feedback murebe uko ibintu bizabihagaze ya ndumva nawe yabivugaho ibyo rero rwose tumaze gukora ese urumva tumaze amezi amagiye kuba hafatana twasanze uyu ni umukino mwiza ku buryo iyo wabonye amategeko yawo ukabona iyi product yo gukinisha raho rwose umuntu arawukina kandi bigashimisha kuko bituma umuntu agira amatsiko yo gushaka gukomeza ukina ikintu iyo atangiye gukina ntabwo ushobora guhagarara na gato pe ubwo rero tukaba dufite icyizere cy'uko nta kibazo na kimwe cyatuma abantu batawumenya kandi ntabwo ari ibigusa urumva harimo ishoramari harimo kungurana ubwenge harimo kuba wanashoramo amafaranga ukeneye kuba yawucuruza nta gucengesha amarushanwa ibintu burya bibyara inyungu ni ingenzi umuntu yashora mate umuntu yakunguka ate ukina wamubyarira umusaruro ute ku buryo byamutunga icyo ni kibazo wenda nacyo uri budusubize hari ibintu byinshi byatuma umuntu arushaho kuba yawukunda n'uburyo yawunguka niba uwuzi tugiye gukora amarushanwa tuzakenera abakoci tuzakenera ababiti abo bose bazabinjiza noneho hariho n'ukora materiyeri izi materiyeri dukoresha urumva ko nazo hazaba harimo intuza inyungu yo kwinjiza muri wa wundi ukora ibikoresho uyu mukino ni made in Rwanda nta handi ku isi na hamwe wajya ngo ube wawuhasanga kuba nta handi wawusanga rero urumva ko bituma ibyo dukora iwacu bitera imbere harimo urwego rw'ubukerarugendo harimo urwego urumva ikintu kivukiye iwanyu nta handi hantu kiba na hamwe rwose bitera ishema kandi bikaba byinjiriza buri wese kuko ntabwo winjiriza twebwe ba nyirawo gusa n'undi wese n'undi waba muri groupe yawo azajya yinjiza kuri urwo rwego ruka wenda yakongera icyo nakongeraho wenda nakangurira n'urubyiruko nk'ubungubu muri gahunda dufitiye abana batoya turifuza n'ubundi twatangiye kuvugana n'ibigo bimwe by'amashuri ku buryo iyi covid nivamo batangiye kwiga n'ubundi tuzatangira gutoza abana urumva rero icyo gihe dukeneye nk'abantu b'abasore n'abakobwa dufitemo abakobwa batangiye kumenya umukino n'ubundi twajya tujyana tukohereza ku bigo by'amashuri bakajya kudutoreza abana aho dufite abo bana urumva rero ako ni akazi ka mbere kazagenda kavamo ikindi turateganya gukora ayo mashampiyona nitumara kubona abantu b'abahanga ibyo byose turi kugenda tubitegura ku buryo umukino ejo rwose warema n'abantu b'abastari nk'uko tubona abantu bagenda bavuka mu yindi mikino kandi burya abantu bifuza no kumenyekana ariko turatekereza nuko kumenyekana kwajya kugendana n'amafaranga Irene Mushimira yatugejeje kuri tele ibyo twavuze byinshi tuvugaho bizaca kugira ngo abantu bawumenye icyo nanabakundiye burya siporo mu mashuri barimo barazikangurira abayobora ibigo cyane ndavuga ababikangurira abo bayobozi b'ibigo ni Minisiteri ya Siporo ku bufatanye n'ubuyobozi bw'igihugu kuko burya impamvu bavuga ngo siporo ihereye mu mashuri wa mwana ugifite ubushobozi mu mutwe bwo kumva bwo kuba yakwiyungura ubumenyi mu bigendanye n'amasomo yiga iyo yiyunguye ubumenyi no kuri siporo birajyana ndetse bibasha kuba byungikanya
Uyu ni umukino nabonye ushobora kuba waruhura mu mutwe, ariko hejuru ibyo twavuze byose n'uburyo abantu bakunguka ubundi nyirizina ukenwe ute. Mwebwe murahari? Yego. Murajyana na mwihangana muce bugufi utwereka ati bimeze bitya kuri iki gishushanyo cy'uyu mukino. Yego. Kuri izi piyo ndeba ziteyemo, piyo ubwo ni nkinisho, ariko yo gukina nyine umukino nicyo navugaga. Rero ubwo namwe murahabaye. Okay, yes. Ese nitwabisobanura dukina n'ubundi. Nge nibyo byiza. None se mufite iyi munene ni muhawe rwose ikazi kibuga ngiki. Ya twagiye. Ubwo urajye umutera nawe gutera, ariko musobanura ati nteye gutya kubera impamvu. Ya tubanze tumenyesha abantu ko gutsinda ari ugutanguranwa hano hagati muri throne. Ubwo ni ukuvuga ngo uburyo bwose babona tujyana amapiyo bamenye ko ariho turi gutangurana. Ubu nge ntangiye gukina. Ni ukuvuga ngo ukina abashaka gikomeza ukine nawe ndasobanura ntacyo. Ni ukuvuga ngo urabona ko anyuze muri iriya nzira kubera ko ifunguye. Ubu nanjye nshobora kunyura hano kuko afunguye. Inzira ifunguye niyo ntahuriramo na adversaire. Ubu ni ukuvuga ngo hariya arimo ansatira. Ngomba kuhafunga kugira ngo adakomeza kuza buriya ndahafunze. Ariko hari indi nzira ihise ifunguka, nayo ngomba kuyifunga kugira ngo adakomeza kunsatira kantangayo. Kubera ko gyemaze kubona sekirite ahantu hanjye hose yafunze, ubu ni ukuvuga ngo nshobora gukoresha inzira yanjye nafunguye mbere, ariyo ya korone ya mbere. Nawe urabona ko mfungiye nkakomeza muri ya nzira yindi amaze kunsigariza. N'ubundi nanjye ndakomeza mwataka kuri ya nzira amaze gufungura. Okay, hano dusa n'abafunganye, ubu nshobora kwegera imbere. Impamvu negeye imbere kandi duhuriyemo hariya. Iyo winjira hano muri PAF, muri iyi nzu y'icyatsi, igihe cyose iyo uri inyuma yayo ugiye kwinjira, ntabwo bisaba ngo habe hafunguye, haba hafunze cyangwa hafunguye uburyo bwose urinjira. Okay, nawe urabona ko aje kandi hagifunguye, hagifunze, ubwo ndi gushaka indi nzira igana hirya. Okay. Ubu hano namufunze mu bigaragara. Atake irakomeje kuri korone yo hirya ya karindwi. Urabona ko kwatakana bikomeje n'ugiye gukina. Okay, iyo ageze muri kariya kazu gatukura murabona ko ancubije inyuma. Tuvuze kuri utu tuzu twombi. Murabona ko hari akazu gafite utumenyetso tubiri tureba imbere. Hano niyo mpamvu ancubije inyuma kugera kuri range ibanza. Noneho okay, nanjye ndakomeza gusatira. Nanjye nyine ngarutse imbere. Nanjye rero ndahita ngaruka ahandi ongere nsubize inyuma. Okay, yongeye kunsubiza inyuma. Ni ukuvuga ngo yageze muri turiya tuzu dutukura. Ashobora gukontrola umuvuduko wanjye kubera ko abasha kunsubiza inyuma. Iyo aguye muri kariya gafite utumenyetso tubiri dutandukanye, ansubiza inyuma kuri range imwe nsubira inyuma. Niba naraha ndaza hano. Niba naraha ndaza hano. Ariko iyo yinjiye muri aka gafite utumenyetso twombi tureba imbere, aho waba ugeze hose agusubiza kuri range ya nyuma. Ni uburyo bwo gukontrola umuvuduko wa adversaire. Ubu turimo turagenda dutegana imitego no gusatirana byose. Ntabwo byoroshye nyamureka bakurikiye BTN mukurikire, kuko uyu ni umukino uje i Kigali ndetse uzanakwira igihugu cyose, byose tuzabibazanira no mu isi bivuye mu Rwanda. Byarogeye bwo byamaze kwataka nyine ubwo byafashe isi. N'imikino muri Jeux Olympique barayikina, ugasanga twebwe ntitugira abantu, ntidushaka no kumenya ibyo ari byo. Why not? Kuko nadamu najyaga mbona bayikina ngo bagasohokera u Rwanda. Ariko uburyo bakubitirwaga aho bagiye byari ibintu bibi cyane. Ugasanga umuntu aragarutse ngo bazi rero ngo ni imikino aba bantu babuze umukoro baba ku muhanda wa ya, ntabwo ari imikino y'imburamikoro. Iyi ni imikino y'ubwenge bakubwira ko ariya hanze abantu bayikina baba barubatse amataje barakoze buri kimwe cyose cyane.
ubu rero najya kugatangiza kugera ko yaragiye kunyinjirana nshubije inyuma cyane noneho wenda kugira ngo tutaza wenda no kubitindamo atsinda bigenze bite okay reka dushake uburyo tugaragaza gutsinda niyo ninjiye hano atamfunze mbambura akazu kamwe ngo ninjiremo byanze ubu nshobora gusohoka hano mvuga ngo wenda ngiye kumutega agahita yinjira ni ukuvuga ngo iyo yinjiye muri iranje iri muri centre buriya ntabwo ubukimufashe wenda nshobora kumusubiza inyuma rimwe ariko reka tubare ko ntabikoze kugira ngo tugaragaze uburyo bwo gutsinda iyo atabikoze rero icyo gihe uhita winjira hano muri drone ubwo uhita ubutsinze none iyo utsinze akomeza gukina inkana wakaba yagerayo cyangwa mutangira zero ubu ni ukuvuga ngo dusubira gutangiza umukino kuri ya setting yacu imwe ya mbere cyane mukaza kongera gutangira rero turi kugana ku musozo kugira ngo amasaha twihaye ataza kuducika tube punctuelle icyo mwakongeraho yaba rukasa agakeregeshwa kawe yaba umuvandimwe agakeregeshwa kawe kugira ngo n'umuntu ubashaka yabasangaye mufite nimero se mufite aho mubarizwa se kugira ngo twite dusoza mu minota ibiri dusigaranye twita dukomezana andi makuru okay dukorera hariya ku nkuru nziza mu gahanda k'amabuye umuntu ageze hariya yaduhamagara tugahita tumuyobora nimero yanjye ni 07/8/2602/04 nawe yatangiye tukabandi aho dukorera ho yahavuze ariko tugira n'izindi mbuga nkoranyambaga zose cyane ha Facebook nka na YouTube channel YouTube umuntu yasanga iyi mikino ku buryo yisuye yasangayo imikino mukandika Ink Challenge Plus ifitubona uyu mukino cyangwa Five is Entertainment ugahita ubona iyi mikino n'ibindi byose tubategurira nimero yanjye rero ni 07/8/1789/19 igihe cyose rwose mwakwifuza abakwifuza bose kutugeraho turi kumwe kandi umukino ni makeya rwose kuko aka gaseti k'umukino karimo umukino wose ni makeya tukagurisha n'600 byonyine biroroshye urumva ko byoroshye cyane cyane reka rero bashimike mbashimire n'ikindi gihe ubwo tuzagenda tubatumira ariko n'abasura YouTube channel yacu ya BTN TV Rwanda baraza kureba ese ko badukiniye nange najyeho nkamenya byinshi cyane kuri uyu mukino ubwo turaza kuba dukomeza kugenda tubibaha kugira ngo barusheho kugenda baryoherwa mbashimire cyane mwabatane tubatumira muzita bakarame ejo mwana amashuri yafunguwe mugerageze muvugane n'abayobozi b'ibigo uyu mukino ni mwiza cyane bazabyumva aho kugira ngo umwana ajya ataruka ikigo usange yagiye kwinywera ibitabi yagiye kwinywera inzoga yagiye gukora ibidakwiye ugasanga bafunze inguni bimwe n'abayobozi b'ibigo banga nyamuneka abana cyane cyane n'ama primaire umwana uyu mukino yakura wuzi akazazamuka wuzi bikanamufasha iyi mikino kimwe mu by'abantu batazi burya n'umuntu bavuga ko umuntu wiga uzidamu ntabwo yananirwa kumenya imibare bifite abantu bihurira kuko uratekereza cyane bituma utekereza cyane umwana akaba ubwonko bwe bwa fonksiyona cyane bwihuse reka mbashimire cyane mukomeze mugire ibihe cyane natwe dushimiye na BTN ko mukomeza kudufasha ni byiza cyane murakoze cyane kabisa.